yatangiranye n'umukobwa w'umunyeshuri ari kwigendera ahangaha. Ariko inyuma y'uyu mukobwa hari umusore umukurikiye, ndetse uyu mukobwa mu gutangira kubibona kwa kundi ujya wiyumvamo ko umuntu agukurikiye atangira kugabanya udutambwe. Umusore nawe agabanye intambwe, bigaragara ko uyu musore afite impamvu yo kuba akurikiye uyu mukobwa. Umukobwa yaramurebye akurikiza amaso inyuma ye, ndetse mu rwikekwe rwinshi cyane umusore nawe mu kongera intambwe umukobwa yahise yiruka, kuko yaramaze kubibona ko uyu musore amukurikiye. Umusore akomeza kugenda akurikiye uyu mukobwa. Umukobwa bigaragara ko yiviriye ku ishuri. Sasa ubundi mbere y'ibi ngibi uyu mukobwa barimo nko kumukurikira, hari ibyabaye mbere gatoya. Usubiye inyuma gatoya, uyu musore yari yihagarariye imbere y'iduka ricuruza amazi. Uyu mukobwa azahanga havuga ati umugoroba mwiza, cyangwa se nyuma ya saa sita nziza, ndashaka ko mumpereza icupa ry'amazi. Aje kugura icupa ry'amazi, atanga n'amafaranga, ndetse umukobwa bahita bamuhereza amazi ashimira cyane, avuga ati murakoze cyane. Umukobwa yamaze kugura amazi. Amaze kugura amazi yatambutse kuri wa musore tubonye, aramusuhuza avuga ati umugoroba mwiza, cyangwa se nyuma ya saa sita nziza nyakubahwa. Umusore ahita yikanga areba inyuma ye, wagira ngo kumusuhuza biramutunguye. Yikuraho cyane, yikuraho wagira ngo biramutunguye cyane. Nyagasani ati none se ushobora kumbona? Ari uyu musore aza akurikiye uyu mukobwa umusuhuje, ati wa mukobwa ubashije kumbona? Nyagasani umukobwa, umusore amubwira ati haro, bimeze bite? Kumbe ni hariya dutangiriye biriya byari bibaye nyuma y'uko uyu mukobwa abonye umusore akamusuhuza. Umusore agahita amubaza ati urimo kubasha kumbona? Niho byatangiriye. Kubera iki uyu musore arimo kuvuga ngo ntabwo barimo kubasha kumubona, cyangwa se atunguwe no kubona hari umuntu umubonye? Nuko dutangiye uyu munsi. Sasa rero yakomeje kumwirukaho, umukobwa ahita yiruka cyane. Bya bindi by'umunyeshuri ubonye umuntu w'umusore cyangwa se umugabo ari kumwirukaho, avuga ati se uyu muntu aranshakaho iki? Umusore nawe akongera intambwe yiruka kuri uyu mukobwa, ariko uyu musore we ari kwiruka kuri uyu mukobwa kubera ko bimutunguye cyane kubona hari umuntu umusuhuje, mbese arimo kumubona, kandi yumvaga ko ubundi atagakwiriye kumubona. Nuko nguko dutangiye. Abangaba birutse igihe kinini cyane, kinini cyane, umusore adacitse intege, umukobwa nawe ageze ahangaha arananirwa cyane. Yeruhutse areba aho aturutse avuga ati nyagasani bino bintu ni ibiki bimbayeho? Umukobwa biramucanze uburyo hari umuntu uri kumwirukaho, ahita amukora amubwira ati unyihanganire gatoya. Umukobwa avuga ati nyagasani kubera iki urimo kunkurikira? Wa musore we kubera iki urimo gukomeza kunkurikira? Umusore ahita amusubiza ati nkeneye ubufasha bwawe. Umukobwa ati oya ntabwo nshobora kugufasha, ndakwinginze rekera aho ngaho. Umusore ahita amubwira ati wa mukobwa ukeneye kumfasha kubera ko urabishoboye, igihe icyo ari cyo cyose ubashije kumbonesha amaso yawe bivuze ko ushobora kumpa ubufasha, ndetse uko nguko niko bimeze, byanga byakunda ushobora kumfasha. Umukobwa ati kugufasha? Umusore ati cyane rwose, ati njyewe ndi umuzimu, ntabwo nari napfa neza, ndetse nanone ntabwo ndi muzima neza, rero ndashaka ko umfasha. Nyagasani ngo uyu musore ibintu byamubayeho mu buzima busanzwe nk'umuntu, aho ari ntabwo yari yapfa neza, mbese ari gushiramo umwuka, ndetse akaba atari na muzima. Bajya bavuga ko iyo umuntu apfuye ngo igihe atarashiramo umwuka, cyangwa se ngo umubiri we ushiremo umwuka neza, ngo ubundi roho ye iba ikiri hano ku isi, cyangwa se umuzimu w'ukiba uri gutembera hano ku isi. Rero ngo nibyo biri kuba kuri uyu musore, ntabwo yari yapfa neza ngo ashiremo umwuka. Uyu mukobwa amubwira ati ntabwo uri umuzimu, ndi kukubona ahangaha. Umusore aramusubiza ati yego uko niko bimeze, niba ushobora kumbona aka kanya, ufite impano yo kuba ubona abantu bapfuye cyangwa se imizimu y'abantu bapfuye, ndakwinginze nkeneye ubufasha bwawe. Umukobwa ati oya njyewe ibyo by'impano uvuze ngo byo kureba abantu n'imizimu ntayo mfite, njyewe ntabwo nshobora kugufasha. Umusore ati wa mukobwa we niba ushobora kumfasha, ndakwinginze genda ujye aho mushiki wanjye atuye, nurangiza ujye mu rugo mushiki wanjye umubwire afungure umuryango w'icyumba ndaramo, nimurangiza mu ntabari. Nyagasani bivuze ko umubiri w'uyu musore uri mu cyumba uyu musore araramo iwabo, bakaba nta makuru bafite, igino ikaba ari roho ye cyangwa se umuzimu we wamuvuyemo mbere y'uko apfa neza akagenda. Umukobwa yarabyumvise. Umusore avuga ati maze igihe ndimo kwijandika mu bintu by'ibiyobyabwenge, ndetse nanone mu masaha yashize nibwo nafashe ibiyobyabwenge byinshi cyane, birangije biranyica cyangwa se
kuba choked ni kwa kundi biyobyabwenge bikuyica cyangwa se bikaguhagama nko mwijosi ibintu nk'ibyo ngibyo ati bityo rero ntabwo nari napfa ijana ku ijana ni nkaho biyobyabwenge byanize nkaba ntari kubasha guhumeka nkaba ndimo gushira mu mwuka ndetse nkaba ndi mu cyumba cyanjye bityo rero nkeneye kugenda ukabwira mushiki wanjye mufungure icyumba ndaramo ndetse nimurangiza mu ntabare ndakwinginze uko nguko niko mba nkazanye sasa umukobwa arabyumvise avuga ati oya njewe nitahiye mu rugo kandi namaze gukererwa gutaha mu rugo baransa kuriza cyangwa se bari buntuke umusore atakamba ati ndakwinginze ndakwinginze none se nuramukugiye mu rugo bakagusakuriza cyangwa bakagutuka cyangwa se ukaza mu rugo iwacu aho ntuye ukaza kuntabara koko urumva ikiza ari ikihe uramutse ntabaye ntarapfa ijana ku ijana ngo nkire mu mwuka umusore ari gutakamba ati ndakwinginze hitamo byibura igicuru hitemo ikintu cyiza kandi icyo gihe nuramuka guhitamo ntabwo nzongera kugukurikira ndakwinginze ndanabigusezeranije bina bintu bihora amayobera umukobwa yarabyumvise avuga ati oke nta kibazo ngaho banzu nyemerere basinyure mu rugo igikapu cyanjye ngishyira mu rugo noneho mbone kujya muri ibyo ngibyo byo kugutabara uyu musore avuga ati oke nta kibazo rwose nta kibazo umukobwa avuga ati nese sister wawe atuye he atuye kure cyane umusore avuga ati oya ntabwo atuye kure cyane rwose ni hafi umukobwa avuga ati nanjye mu rugo ntabwo ari kure bityo reka ngende nshyire igikapu cyanjye mu rugo nindangiza mbone kujya muri ibyo byo kugutabara barabyemeranya umusore avuga ati urakoze cyane kandi ndishimye cyane kukuba aka kanya ugiye kumfasha ajya gutara igikapu cye avuga ati reka reka winkorera ku gikapu ntugikoreho ndakwinginze kireke nkifatire reka nkifatire umusore avuga ati oke atuye se ngukurikire umukobwa avuga ati ushobora kunkurikira ariko usigemo intambwe gera inyuma gatoya bagende and distance nko muri corona bagiye umusore akurikiye umukobwa kugira ngo byibura amaherekeze mu rugo aho ataha uyu musore ngo yanyweye ibiyobyabwenge noneho kwa kundi ibiyobyabwenge ari bibi bya mucokinzi ku buryo aho ari iwabo mu cyumba yenda gupfa ari gushira mu mwuka ntabwo arapfa ijana ku ijana rero uyu mukobwa aramutse agiye akajya iwabo mu rugo akabwira sister we agafungura umuryango w'icyumba umusore araramo bakamutabara uyu musore yagaruka mu buzima nguhaye ikaze mu gasobanuye k'uyu munsi reba hano hasi ukande ku buto ya like ndetse ukande no kuri subscribe kugira ngo buri uko nshyizeho uzajya uhita ukabona bitakugoye nimero ni 0788825788 ubundi tukibanira umunsi ku munsi cyane cyane nko kuri WhatsApp isazi itagira umujyanama ikurikira umurambo mwumva uko nguko niko bagiye kugeza ubwo uyu mukobwa yatashye mu rugo aho aba hari umugabo wicaye ahangaha ndetse umukobwa araza ari kumwe na wa musore ubwo w'umuzimu uyu mugabo amubwira ati Betty ndabona rwose utashye uvuye ku ishuri uyu mukobwa yitwa Betty ati yego rwose mvuye ku ishuri umugoroba mwiza asa amwita asa atumeze ute se atimeze neza cyane uyu mugabo amubwira ati ndabona uvuye ku ishuri bwije cyane byanga byakunda urananiwe ibyo byo ndabizi bityo rero ugiye kugwa mu rukundo n'umuceri nagutekeye woroshye cyane biryoshye cyane biri hano mu nzu genda mu nzu ujye kurya ibyo naguteguriye rwose kandi uze kuryoherwa bigaragara ko ari umuntu babana hano mu rugo bameze neza cyane uyu musore wo cyangwa se uyu muzimu uri ahangaha ntabwo uriya mugabo arimo kubasha kubona wamutambutseho yikomereza ubuzima bwe nk'ibisanzwe uyu musore agiye gukurikira Betty ahita amubwira turatekereza ugiye kujya hehe se yari agiye kumukurikira mu nzu aturatekereza ushaka kunkurikira mu nzu wa mugabo ahasanze ahita abyumva amubwira ati hujya ntabwo ngiye nshaka kugukurikira mu nzu uyu mugabo agize ngo niwe barimo kubwira ati wa mukobwa uratekereza njye nkubwiye ngo ugende ujye kurya ibiryo byawe nagutekeye mu nzu ugahita unatekereza ko ndibuze kugukurikira kugira ngo tujye kubisangira tuze genda ujye kwirira ibiryo byawe nta kibazo gihari ibintu ni amahoro ni ubutambo umukobwa yinjiye ahangaha mu nzu ngo ngukurikira asigara arimo kwitotomba ngo ngukurikira ngo nshaka kugukurikira reka sinagukurikira genda urye wenyine yari ageze ngo nyine niwe arimo kubwira bagumye ahangaha uyu muzimu w'uyu musore uhagaze ahangaha uyu mugabo atazi ibyari byo agira ngo ari wenyine ahangaha umusore akomeje gutegereza umukobwa kugira ngo byibura arebe ko bajyana mu rugo ibyo byarabaye wa mugabo asanze ahangaha Betty yibereye mu turimo twe hano mu rugo Betty yasohotse yahinduye imyenda amubonye avuga ati Betty ni ukubera icyo wambaye gutyo umukobwa ahita amubwira ati ngiye kureba note zanjye cyangwa se ikayi ya note ku mukobwa twigana witwa Jojo uyu mugabo amubwira ati oh ugiye gukorekitinga note zawe kwa Jojo ni ukubera icyo izo note se utazifashe urimo gutaha ukiza ahangaha kubera icyo ugiyeyo nonaha uyu mukobwa ikinyi arimo kubeshya cyangwa se ari gushakisha impamvu ati nyine ukuntu byagenze
nuko ubwo nari mfite assignment rero ubwo nakeneraga izo note za Jojo. Jojo yari yatashye kare ku ishuri kuburyo ntabashije kuba nazi mwaka. Umugabo avuga ati Jojo yatashye mbere yuko utaha. Umukobwa Peter avuga ati Jojo yavuze ko ari kwihuta cyane bityo rero ntabwo twabashije guhuza kugira ngo izo note nzifate. Uyu musore nawe w'umuzimu arahangaha ategereje ko bajya kumutabara. Uyu mugabo yarabyumvise avuga ati Betty urabizi ko ngewe ntabikunda iyo urimo kugenda amajoro. Aka kanya rero niba ugiye kugenda wiruke cyane wihute kubera ko ubu ngubu wamaze gukererwa kandi nuramo kutashya ahangaha wakererewe cyangwa se mu ijoro urabizi ndibuze kukurakarira ndarakara cyane. Umukobwa avuga ati cyane rwose ndabyumva ati ngaho genda. Umukobwa arahindukira areba wa muzimu cyangwa se wa musore nyine urahangaha utarapfa ati ngwino tugende. Umusore asanze ahangaha ati iki se ngende kubwira ngo ugende wimbwira ngo tugende ntabwo ndi buguherekeze. Uyu yarari kwibwirira umuzimu afata oya oya reka ngende ndibuze reka ngende ndaje. Umukobwa yavuye ahangaha ajyana n'uriya musore. Uyu gasigaye yitatu bavuta umukobwa ndi kumuha uruhushya akavuga ngo tujyane bana b'iyi minsi ati wa mukobwa ubundi nukerererwa nutinda kuza ahangaha uri buze kumbona. Ibintu wihaye byo kugenda amajoro nutaha wibwije muri iyi nzu ntabwo uri bubashe kuyiraramo. Asigara ahangaha arimo kwitotomba cyane. Ubundi bana b'iyi minsi byagenze gute? Sasa ku rundi ruhande umukobwa Betty yazanye na roho cyangwa se umuzimu w'uyu musore ahangaha ku gipangu bigaragara ko ariho uyu musore atuye iwabo ngati ngakomanga. Umukobwa arakomanga ntagira uwikiriza abwira ati komanga cyane ukubita umuryango cyane. Yakubise umuryango urimo imbere uvuga ati ubundi uwo ninde hasohotse umusore ati nukubera ukirimo gukomanga muri urwo rwego wa musore we. Umukobwa Betty avuga ati wihangane umugoroba mwiza ati umugoroba mwiza nawe. Umuzimu umubwira ati ngaho mubaza umukobwa witwa Blessing. Betty avuga ati ndimo gushaka Blessing. Uyu musore aravuga ati madamu mutoya wahangaha ati cyane rwose niwe ndimo gushaka. Umusore avuga ati oya ntawe hari kabisa ntabwo ari ahangaha muri uru rugo. Betty areba umuzimu. Umuzimu umubwira ati ngaho mubaze rero arebe umuntu witwa Pepe. Betty ahita avuga ati none se Pepe we arahari. Uyu musore ati oya muri uru rugo nta muntu uhari bose bagiye. Umukobwa Betty avuga ati abwira uyu muzimu ati uyu musore aravuze ngo nta muntu uhari. Umuzimu avuga ati ngaho mubaze rero igihe bari butahire abantu bose igihe bari butahire. Umusore nawe arabibona. Betty avuga ati none se bari buze gutaha ryari ubundi. Uyu musore avuga ati ngewe ibyo muri kumbaza ntabwo mbizi ngewe ubundi ntabwo amabanga yabo bayambwira kuko ngewe ndukora hano ku gipangu gusa nshinzwe gufungura igipangu. Abangaba bararebana Betty nawe amubwira. Umuzimu umubwira ati noneho amubwira ko tugiye gutegereza kugeza igihe bari buze gutahira. Uyu musore akajya abona Betty arimo kwivugisha amubaza ati nese madamu umeze neza ibintu ni amahoro. Umukobwa Betty avuga ati cyane rwose ibintu ni amahoro bimeze neza cyane ati urishuwa kumeze neza wa mukobwa we. Umukobwa avuga ati meze neza cyane nta kibazo rwose wimpangayikira ati ntugire ikibazo meze neza ati noneho njyewe ndashaka kubategereza ubwo abangaba muri uru rugo nyine ati ndashaka kubategereza kugeza igihe bari buzire. Umusore avuga ati urishuwa ati cyane rwose ngende ndibo bategereze ati wake nta kibazo ati caraho ngaho rero niba ushaka gutegereza. Umukobwa Betty yitotomba avuga ati ubuse hano ni ahantu umuntu yategerereza. Umusore nawe ariyinjirira ubwo Betty agiye gutegerereza hano hanze kugira ngo bategereze byibura bashiki b'uyu musore nyine iyi roho cyangwa se uyu muzimu ategereze. Bicaye ahangaha umusore atungurwa no kubona Betty arimo kwiganiriza kumbe ari kuganira n'uriya musore wapfuye cyangwa se wenda gupfa utarapfa ijana ku ijana ati winyicara iruhande gera hirya. Umusore nawe avuga ati wihangane uyu nguyu w'umugeti imana ahangaha akabibona batize umukobwa yasaze ahita asohora umutwe ati wa mukobwa wirishuwa kumeze neza. Umukobwa aranamwihora aravuga ati se urimo kumbaza iki amureba ikijisho ava tumeze neza ntaribi ava hariya atunguye cyane. Bakomeje gutegereza igihe kinini cyane ni ukuvuga ngo bino bintu niba mutari munabizi ugomba kubimenya iyo umuntu apfuye atarashiramo umwuka neza kubera ko abantu bavuga cyangwa se n'abantu bakunda ibintu by'iyobokamana cyangwa se babyemera bivugwa ko ngo iyo umuntu ari muzima roho niyo ibimukoreramo. Mujye mubyumva n'abapadiri bavuga ngo na roho ngo na mutagatifu ngo umwuka wera nuko nguko biba bimeze. Noneho rero iyo umuntu apfuye ya roho ikoresha umubiri we niyo iba imuvuyemo ikagenda ikajya mu mwuka cyangwa se mu isanzure abandi babyita mu kuzimu no mu ijuru. Rero uyu musore mbere yuko ashiramo umwuka gatoya
cyangwa se umuntu atarashiramo umwuka byibura ngo wose ushire banamukingura n'ibiki byose hashira igihe abakiri hano ku isi ari gutembera reba n'ibintu byose uko bimeze hari no bavuga ko ngo bapfa noneho nyuma yo gupfa kabone ibyo bari gukorera ku mubiri we ari aho ngaho nk'abamwe bapfira kwa muganga ari aho ngaho kwa muganga abone uburyo barimo kumuririra ibyo ngibyo rero nibyo biri kuba kuri uyu musore natusha gatoya nibatamutabara hakiri kare uyu musore ari buhita apfa noneho roho ye ige aho agomba kuba ari niba ari mwisanzure niba ari umunyabyaha ajye kumwe nyine mujya mubyemera ibyo ngibyo rero bakomeje gutegereza ahangaha ndetse bagera n'igihe cyo kurambirwa umukobwa yayura avuga ati imana yanjye ubu nese abantu dutegereje baraza ryari ari gutanga ubufasha umusore avuga ati ndakwinginze kuko uyu mukobwa niwe wenyine wabashije kuba yamubona abandi ntabwo bari barimo kumubona rero agomba kumufatirana bararambiwe bicara ahangaha kugeza igihe ubanza abo bategereje bataziye uyu mukobwa avuga ati reba ngiye maze kurambirwa kandi igihe cyagiye rwose ni kinini gishize ati urabona ko butangiye kwira rero aka kanya niko nagakwiriye kuba ndi mu rugo kandi musaza wanjye ari buze kuntuka uko byagenda kose igihe ngerera mu rugo ati rero ndashaka kwitahira hakiri kare kuko maze kurambirwa uyu munsi ntabwo nshaka ko musaza wanjye antuka kuko namaze guca muri byinshi uyu munsi uyu musore kubera ko ari kurwana ku buzima avuga ati basi ndakwinginze byibura undi munota umwe gusa dutegereze undi munota umwe gusa akanota kamwe gusa byibura bazi kugira ngo ndebe ko byibura bino bintu byakora urahita witahira mu rugo umukobwa avuga ati oya ibyo wahoze urimo kubivuga kuva kare hose ndetse dukomeje gutegerereza ahangaha byazanarangira n'ejo bukeye bityo aka kanya ndarambiwereka nitahire umukobwa arahaguruka umusore avuga ati oya ndakwinginze umunota umwe wonyine byibura umunota umwe byanga byakunda ndabizi bari mu nzira baza ihangana umunota umwe umukobwa avuga ati ndanakwiyamye mvaho arigendera umusore atakamba ati ndakwinginze ni ukuri tegereza umukobwa avuga ati kandi ndagiye ntuza kunkurikira ariko uyu musore yakomeje kumukurikira bagenda barimo gutongana umukobwa avuga ati gumi iwanyu reka nitahire mu rugo umusore avuga ati bose reka tujyane iwanyu ati oya gumi iwanyu reka nigendere mu mahoro uyu mukobwa nuko nguko yagiye asiga uyu musore bigaragara ko uyu musore niba mutindana arapfa ndetse n'amasaha yaragiye wa musaza wa Betty yicaye ahangaha Betty aza yikandagira kuko bwije cyane umugoroba wageze kandi yari yamuhaye gasopo ahita amubona uyu mukobwa nawe aza mu rwikekwe rwinshi cyane yamugeze iruhande amubwira ati umugoroba mwiza brother undi araseka avuga ati umugoroba mwiza ati Betty aka kanya ni sangahe ati wa mukobwa we saa moya zirenzeho iminota 20 none reba nibwo urimo gutaha wa mukobwa we Betty ndakubaza ikibazo kimwe ubundi turutse hehe nsubiza uturutse hehe umukobwa ashaka urwitwazo ati nari nagiye ku murugo kwa Jojo ubwo nyine ngezeyo nsanga ntawe uhari ubwo rero byanga byakunda nagombaga kumutegereza kugira ngo ntegereze igihe ari buzire nategereje cyane ariko kugeza igihe ataziye aka kanya rero nibwo mpise mvuga ntireka ntahe uyu mugabo amubaza ati none se note wari ugiye kureba kwa Jojo ziri hehe umukobwa nawe urwe ati nyine ndakubwiye ngo ntabwo yari ahari ubwo namutegerezaga n'ubundi byarangiye ataje nibwo navuze ntireka mpite nitahira ati o mbese note wari ugiye kureba ntabwo wazibonye ati rwose kubera ko atari ahari ati Betty umeze neza wa mukobwa umeze neza umukobwa avuga ati cyane rwose meze neza ati o umeze neza ati umeze neza cyane nta kibazo amwitegereza cyane ati wake ngaho injira mu nzu igenda mu nzu mu rwikekwe rwinshi avuga ati sa ni musaza wari kumwita nyakubahwa agenda mu rwikekwe rwinshi umugabo nawe amwitegereza amukikira uvatiro nimwegera noneho arananyica ahubwo yari yagiye gufasha ariko birangiye adafashije kubera ko abantu yagakwiye gusaba ubufasha ntabwo babashije gutaha byarabaye uyu mugabo asigara ahangaha ari kubyibaza avuga ati none si mushiki wanjye koko nzamugenza gute kwako ndi gukeka ko wenda ashobora kuba yagiye mu ngeso mbi ibintu nk'ibyo ngibyo bwarateye wa mukobwa Betty asohoka mu nzu agisohoka ahita yumva ijwi rivuga riti igitondo cyiza ndetse mu kurangaguzwa impande n'impande ahita abona wa musore cyangwa se wa muzimu nanubu ntabwo arapfa neza wa muzimu imbere y'ahangaha avuga turakora iki ahangaha muri iki gitondo cya kare wa musore we umusore avuga ati ndakwinginze nagutegereje igihe kinini cyane umukobwa arabyumva ati wanegereje igihe kinini ati cyane rwose ati ntumbwire ko ushaka ko tujyana mu rugo iwanyu muri iki gitondo cya kare umusore avuga ati ni wowe cyizere cyonyine nsigaranye kugira ngo mbashe kurokoka ati ni wowe muntu wenyine ushobora kumfasha ukantabara nonaha ndakwinginze muri iki gitondo ba sister bangena noneho mu rugo barahari rero turamutse tugiye mu rugo aka kanya
ukababwira ko bashobora kujya mu nzu ya nje cyangwa se mu cyumba cyanjye ndaramo aka kanya mushobora guhita mu ntabara. Umukobwa ati rebe wa musore we, njewe nta hantu nshobora kujya nonaha kubera ko ngomba kujya ku ishuri. Umusore avuga ati ariko ndakwinginze wireka mpfa cyangwa se ntutume mpfa. Petero amusubiza ati ariko njye mfite test ngomba gukora ku ishuri cyangwa se ibizamini ngomba gukora ku ishuri. Aka kanya nta hantu nshobora kujyana nawe, ndakwinginze rwose ihangane. Umusore avuga ati nawe ndagutakambiye, ndakwinginze ntabara Imana izaguha umugisha. Ari kurwana n'ubuzima. Umukobwa avuga ati reka reka reka. Umusore avuga ati basi kano karimwe gusa ndakwinginze mfasha. Gerageza byibura iki gitondo cyonyine bihite birangirira hangaha, kuko ntabwo uri bwongere guhangayikira kumfasha, kuko nubundi ntabwo uzongera kumbonaho igihe uraba wamfashije. Umukobwa avuga ati oh njye kugufasha, noneho ibizamini ngomba gukora ku ishuri mbyihorere. Wa musaza we yarasohotse amureba avuga ati Betty, aramwitaba atumeze neza. Umukobwa avuga ati cyane rwose nyakubahwa ameze neza. Ati none turi kuvugana nandi ubundi? Ari kuvugana n'uyu muzimu. Umukobwa Beta avuga ati oya nyine nari ndimo gusubiramo kuri hasinga kuri debate yacu, kuko uyu munsi dufite debate ku ishuri nibyo nari ndi kuvuga. Umugabo ati wari uri kuri hasinga nta kibazo rwose. Umugabo yakoze mu mufuka akuramo amafaranga ahereza uyu mukobwa. Umukobwa mukumwenyura amubwira ati witonde witonde, 500 yanjye uhita uyangarurira numara gukuraho aya uhita uyagarura. Umukobwa avuga ati oya ndibuze kuyagarura, subiramo mbyumve ngo urayagarura. Ati ndi buyagarure nta kibazo. Umukobwa avuye hanga avuga turakoze cyane. Wa musore ahita mukurikira asiguye ngo amubwire tunzanire senye isa yanjye. Sasa uyu mukobwa Beto ko akomeza kujya ku ishuri niko wa musore cyangwa se wa muzimu nyine wamukurikiye. Ati ndakwinginze mfasha, ndakwinginze. Ati aka kanya ndagutakambiye kubera ko ari we muntu wenyine ushobora kumfasha, kandi umfashije wamfasha bya rimwe byonyine. Mushiki wanjye muri iki gitondo araba ari mu rugo, ndakwinginze mfasha kuko uri buze kuhamusanga. Beti yamuriye sini. Ati ndakwinginze aka kanya ndagutakambiye. Beti se kuzavuga atari kuranshakaho iki wa musore we, ubundi rekeraho ngaho kunkurikira. Umusore nawe mukura karavuga ati ubundi se ndamutse mpfuye si wowe waba wanze kumfasha? Ni wowe waba ubiteye? Nahoze igihe cyose ndi kugutakambira kuveje ariko aka kanya ntabwo uri kubasha kumfasha. Aramusembura. Umukobwa ati nirutse urimo kunsakuriza cyangwa se urimo kuntonganya? Umusore ahita yibuka ko ari gusaba ubufasha, ahita atuza ati oya oya wihangane. Ati ntabwo ndimo kugusakuriza ariko aka kanya ndakwinginze mfasha. Umukobwa avuga ati ntabwo nshobora kugufasha, mfite ibizamini bibiri ngiye gukora ku ishuri kandi ibyo bizamini ni ingenzi cyane uyu munsi, rero ntabwo nshobora ibyo bizamini kubita kugira ngo nze kugufasha kandi unyihanganire cyane. Umusore ati none se basida byagenda gute ndamutse nkwishyuye amafaranga kugira ngo umfashe? Urabyumva gute ndamutse nkwishyuye? Umukobwa Beta ahita amubwira ati nese uratekereza ari amafaranga ngahe ushobora kunyishyura? Byibura akaba ari ingenzi cyane kurusha ibizamini byanjye ngomba gukora ku ishuri. Nangahe? Umusore arabyumva ko uyu mukobwa yamaramaje. Ati basi reka nze kukwishyurira cyangwa se nkwishyura amafaranga ushobora kuzishyura minerivare y'umwaka wose ku ishuri. Ati basi ayo mafaranga nyakwishyura ariko aka kanya mfashe ndakwinginze. Umukobwa ahita amubwira ati reba wa musore we, kino kizamini ngiye gukora cyangwa ibizamini ngiye gukora ni ingenzi cyane kurusha n'ubuzima bwanjye, rero ntabwo nshobora gutakaza bino bizamini ngo ndi kubigutakariza ku bwawe, ugomba kubyumva. Umusore avuga ati oke oke nta kibazo. Ati ntabwo nzi icyo twakora aka kanya ariko nkeneye ubufasha bwawe. Ati none se wa mukobwa we uzabyihanganira cyangwa se uzabona ari ibintu byiza cyane ndamutse mpfuye mbere yuko umfasha? Hahandi uzagenda ukajya ubona abapostinze cyangwa se amaposta bakiza hari ku mihanda no kuri telefone ngo uyu musore yarapfuye? Nta nubwo uzigera wishinga icyaha ko uyu musore yapfuye kubera ko wanze kumufasha? Ntabwo ibyo ushobora kubyumva. Umukobwa yarabyumvise ati ndakwinginze mfasha, kino ni ikimenyetso byibura cyo kugaragaza ko uri umuntu mwiza, ndakwinginze mfasha. Nyagasani hano hantu sinzi uko wabyitwaramo. Ati ngiye ndi bukwishyure, ndakwishyura rwose umfashe. Umukobwa arabyumva ati ibyo byose urimo kuvuga ngo ugiye kunyishyura ndabyumva pe, ariko wibuke ko aka kanya utarapfa cyangwa se ni half dead, ntabwo wari wapfa kandi nukanguka ntabwo uzigera ibingibi byose ubyibuka. Ngo niko bigenda ngo nk'iyo umuzimu uhuye n'umuntu muri cya gihe uri wavuye mu mubiri, ngo iyo ugarutse mu muntu umuntu akongera kuba muzima ntabwo bino bintu ajya byibuka. Ati uwo musore we nta nubwo icyo gihe uzigera ubyibuka ko wahuye nanjye. Umusore ahita avuga ati oke ndabyumva, ariko nzi umuntu ushobora kugenda ukamwaka amafaranga. Ikintu turakora nuko ndi mukurangire ukazagenda ukamujyaho uwo muntu akaguhereza amafaranga yanjye, ukamubwira ko ari umusore witwa Israheli wari waramutije amafaranga
kugira ngo azajye kubaka inzu ya mama we mu cyaro. Noneho icyo gihe ayo mafaranga akaba yaragiye kuyagura sima zo kubakira mama we mu cyaro. Ni miliyoni yuzuye yose. Uko nguko ni kuzabona amafaranga yawe. Ndetse uwo musore numubwira gutyo uzahita uyabona cyangwa se azahita yaguha. Uyu musore yitwa Israheli. Umukobwa arabyumva ati oh miliyoni yose. Ati ni miliyoni cyane rwose. Umukobwa atangira kubitekerezaho. Ati miliyoni y'amanayira. Ati ni miliyoni rwose. Ndakwinginze mfasha ngewe ukore ibyo ngibyo ndimo kukubwira miliyoni uzahita uyibona. Banza nta bantu badakunda amafaranga. Umukobwa yaratuje amwitegereza. Atari ko byanga byakunda test yanjye ngomba kuyandika ku ishuri tu cyangwa se ngomba kujya gukora ibizami. Umusore avuga ati basise byibura reka dutegereze ubanze ukore test yawe. Noneho nyuma umaze gukora test yawe uze kumfasha uvuye mu bizami. None se basi byibura nyuma y'ibizamini nta kuntu ushobora kujya kumfasha? Umukobwa avuga ati cyane rwose nta kibazo. Nindangiza ibizamini byanjye ndibuze kuza kugufasha. Umusore avuga ati oke nta kibazo. Ati noneho reka ngukurikire ku ishuri. Umukobwa arahindukira aramureba ati nushake. Ati uraza ku ishuri? Umusore avuga ati nta kibazo rwose reka tujyane ku ishuri ndanagukopeza. Ndibugukopeza ikizamini. Uko niko babipanze. Bageze hano ku ishuri ndetse wa musore yibereye hariya wa mukobwa Betty yaje amusanga. Ati ngiye kujya mu kizamini cyangwa se ngiye kwinjira muri sare y'ikizamini. Kandi bigiye gufata byibura igihe kingana n'iminota 30 kugera ku isaha. Kandi ndibuze guhita ngaruka. Nako nonese si warumbwiye ngo uri buze kunkopeza? Si wambwiye ngo uri buze kunkopeza? Ubwo uyu musore agomba kujya kwinjira mu kizamini kugira ngo akopeze uyu mukobwa n'ubundi nta muntu ushobora kubibona. Babyemeranya aho uyu musore avuga ati yego ndibuze kugukopeza. Ariko yigumira yicariye aha ngaha. Sasa ku rundi ruhande. Bigaragara ko ari mwakira kigo uriya mukobwa Betty yigamo hari umukobwa uri aha ngaha urimo kurira. Avuga ati bintu n'ibiki birimo kumbaho. Hari umusore waturutse inyuma ye azasanga uyu mukobwa arimo kurira amugeze iruhande. Yaramubwiye ati bimeze bite misi? Ese ni ukubera iki urimo kurira? Uyu mukobwa ahita ahaguruka avuga ati WhatsApp Hex. Uyu musore yitwa Hex. Ati oya ntabwo ndimo kurira. Umusore avuga ati urishuwa ntabwo urimo kurira? Umukobwa ahita avuga ati ni nyakubahwa Emika. Umusore avuga ati nyakubahwa Emika se yagize ate? Umukobwa avuga ati uriya mugabo yambwiye ngo ngomba kubanza kujya kumunyuraho tugahura mu ibanga rikomeye mbere yuko amereza amanota cyangwa se kugira ngo isomo rye mbanze kuritsinda. Umusore arabyumva avati oke. Ati ariko njye nari natekereje ko wigeze kumbwira ko ikizamini cyangwa se ibizamini wakoze wabitsinze neza. Umukobwa avuga ati cyane rwose nari nabitsinze pe. Ariko mwarimu yavuze ko ngomba kujya guhura nawe mu ibanga rikomeye kugira ngo amereza amanota. Umusore yarabyumvise bimera nk'ibimubabaje. Ati none uratekereza ugomba gukora iki? Umukobwa avuga ati simbizi sinzi icyo nakora. Ategera hiyene inayigire. Aramwegereza amuhumuriza ndetse wa mukobwa Betty yahise aza asanga uyu musore bise Hex arimo kuyambirana n'uyu mukobwa yise Missy. Amuyambira cyane ahita amubona. Betty avuga ati hi Hex. Hex nawe avuga ati oke. Ati narinje kugira ngo mbanze kugusuhuza gusa. Umusore Hex avuga ati cye amubonye ari guhoberana n'undi mukobwa bigaragara ko hari umubano bajya bagirana. Umukobwa Betty nawe yahise ava ahangaha. Hex avuga ati buretse gato ndaje mwarimu yarampamagaye. Agenda akurikiye wa mukobwa Betty. Umukobwa nawe asigara ahangaha arimo nyine kurira ngo bamubwiye ngo kugira ngo ajye gutanga umusanzu kugira ngo byibura babashe kumuha amanota. Betty aho yarari Hex yaje amuhamagara amubwira ati Betty bimeze bi? Umukobwa Betty ameze nk'umuntu ubabaye tu aza musanga. Uyu mukobwa yahindukiye yijijisha amubwira ati uyu meze neza cyane ibintu ni amahoro. Umusore ati nyine ibyo ubonye hariya ntabwo ari kubitekereza. Mbese ibyo ubonye ntabwo ari kubitekereza. Ati njye nyine nari ndimo kugerageza kugira ngo uriya mukobwa amufashe byibura kugira ngo yumve amerewe neza. Ati mwarimu yamusabye kugira ngo amufatirane cyangwa se agende bahure ukuntu mbere yuko ngo amuhereze amanota ye ku ishuri cyangwa se amanota yo mu isomo rye. Rero uko uri kubitekereza ntabwo ariko bimeze. Betty ahita amwenyura ati none se ngo ntabwo ariko mbitekereza? Ati ariko ngewe nta kintu nigeze nkubaza. Sinzi impamvu urimo kunsobanurira. Bigaragara ko bano bantu bafitanye umubano runaka kwakunda ariko baba batarerura ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga nyine buri wese yihagazeho ku giti cye. Umusore arabyumva abateho cye nta kibazo. Umukobwa avuga ati yamfite ibizamini ngiye kujya gukora rero nari ngiye kwerekeza mu ishuri ryanjye bye. Bigaragara ko harimo akantu kandi kari akantu asanze uyu musore Hex arimo kuyambirana.
ahagera ngo akamukozeho ukuntu bavuye ahangaha. Sasa ku rundi ruhande bigaragara ko amasomo yararangiye, wa musore Israheli cyangwa se umuzimu w'uyu musore Israheli wategereje Beti. Beti yasohotse hariya mu ishuri aza musanga ati nari natekereje kuri buze kunkopeza mu ishuri. Uyu musore agiye mu bintu byo kwisabanura, wa musore Hex yaturutse inyuma ye amuhamagara avuga ati Beti, amusanga ati bimeze biteze, ati bimeze neza cyane, meze neza. Ati amakuru yawe se? Ati amakuru ni meza. Ati uribuka cya gihe wambwiye ngo hari ikintu cy'ingenzi ushaka kumbwira, ibintu nyibyo ngibyo? Ati none se nyuma yaho ukaza kumbwira ngo ibyo bintu ntabwo bikiri ingenzi cyane? Beti arabyumva aba ati ya nyine turi kuvuga kuri ibyo ngibyo. Umusore ati nyine natekereje ko nanjye hari ikintu cy'ingenzi nshaka kukubwira nonaha. Beti avuga ati okay ngaho mbwira. Umusore avuga ati uri furi cyangwa aka kanya waboneka kugira ngo tubiganireho? Umukobwa avuga ati cyane rwose ndi furi. Umuzimu wa Israheli ufite ufuti sikesike kubera ikintu kuvuga ngo uri furi kandi tugomba kujyana. Beti arabibona yitegereje inyuma Hex ahita areba avuga ati se urimo kureba iki? Umukobwa ahita avuga ati rero ukuntu bimeze. Umusore ati nose urimo kuvuga ibiki, ushaka kuvuga iki? Beti avuga ati aka kanya rero mbese nibuka ko aka kanya ntari furi, mbese ntari kuboneka. Israheli yishima avuga ati okay fresh cyane ubu ndagufite. Hex avuga turi ku mukanya gato iyo waruvuze ngo uri furi uri kuboneka. Beti ahita avuga ati ariko nyine mbese nibuka aka kanya ntabwo ndi furi, ntabwo ndimo kuboneka. Kubera ko agiye gufasha uyu musore Israheli ati ntabwo ndi furi, sindi furi. Ati turi buze kuvuga nejo, byibura tuzavuga nejo. Hex avuga ati okay nta kibazo, reka tuzavuga nejo. Bye. Uyu muzimu wa Israheli sigubwira Hex ati okay nta kibazo, wireberere brother, wireberere. Bavuye ahangaha umusore cyangwa se uyu muzimu wikoroza cyane Beti amureba ati iki se? Umuzimu wa Israheli avuga ati ndi kubona urukundo ahantu hose, urukundo mu mwuka, urukundo mu maso yawe, ndetse n'amaso y'uriya musore mbonye mu rukundo. Umukobwa ati ngo urukundo? Ati wa musore wo nta nubwo ubasha kureba neza kubera ko uri umuzimu, sinzi impamvu wavuga ngo ubonye ibyo bintu by'inkundo. Umusore avuga ati oya ngendimo kureba neza cyane. Ati kandi ndabibona kuri uwo musore umukunda, ndetse umusore nawe Hex akaba agukunda biragaragara. Beti yahagaze ahangaha ati wa musore ubundi warekeye aho ngaho kwivanga mu buzima bwanjye cyangwa se muri privacy yanjye bwite? Umusore avuga ati okay nta kibazo rwose, nta kibazo mbivuyemo. Ati ariko uriya musore ugenda umubwire ko umukunda ibyo biraba bihagije. Ati nanjye buriya mfite umukunzi dukundana cyangwa se umukobwa dukundana, urumva ko ibintu nk'ibyo mba mbizi neza cyane. Umukobwa Beti avuga ati uriya musore wasanga koko mukunda ariko aka kanya ntabwo nshobora kubimubwira. Ati turi hafi gukora ibizamini bikomeye cyane, nkeneye gufokasinga cyangwa se guhanga amaso, kandi kukuba nahanga amaso ahantu hombi kuri ibyo bintu byombi urumva bishobora gukundistractinga. Ntabwo ntekereza ko nge n'uriya musore turi tayari kugira ngo dukundane, wasanga tuzakundana ibya segonderi birangiye cyangwa se n'ibya kaminuza. Umusore arabyumva ati uya icyo gihe haba ari kure cyane, uriya musore ushaka kumwica. Erega nawe ni umuntu umugirira impuhwe, ari gutakambira Hex kandi banza atanamuzi. Ati uriya musore ni umuntu icyo gihe cya kaminuza cyangwa se segonderi ni kera cyane, mugirira impuhwe nk'umuntu. Erega nawe ni umuntu umubabarire. Umukobwa Beti avuga ati byose birakurebaho iki cyangwa se biri muri bizinesi zawe gute? Israheli avuga ati wake nta kibazo ngo usabye imbabazi, nuko nyine nivugiraga kandi kiriya gihe nyine ni igihe kinini cyane kugira ngo umuntu yihanganire kubwirwa ko bamukunda. Ibyo bagenda barimo kubiganiraho. Bageze ku ruhande uyu mukobwa Beti avuga ati ngiye kujya, ahita yibagirwa cyangwa se asanga aho yari ari kuvuga ko agiye kujya atahazi, ahita ahindukira abaza uyu muzimu wa Israheli ati harya tugiye? Amubwira umuhanda wahagiye. Kumbe bigaragara ko barimo gutega. Ati tugiye, arahita amubwira. Umumotari ati niho ugiye? Ati urampaye amafaranga. Batangira kumvikana ku biciro, umukobwa akatuza, baza kubyumvikana avuga ati oke nta kibazo. Umuzimu wa Israheli avuga ati nose ugiye kunsiga? Beti ahita amureba abati se n'ibi ngibi n'ibi? Ati cyane rwose, njyewe ngiye gutega moto njye iwanyu mu rugo. Israheli avuga ati oya, ariko nanjye ngomba kujyana nawe kuri iyi moto kugira ngo tugendane, kugira ngo byibura mekingeshwa ko ugiye mu rugo nyine. Umukobwa Beti ati ariko ntabwo ndimo kubasha kubyumva. None se ntabwo uri umuzimu? Ubundi imizimu igomba kudisapiyaringa cyangwa se aho wari uri ugahita uhava, ugahita widumbukiza witerera aho ugiye? Ni ukubera iki ushaka ko tujyana kuri iyi moto? Umusore ati oya, njyewe nshaka ko tugendana kuri iyi moto. Motari ariko abareba ati njyewe nshaka ko tugendana kuri iyi moto kugira ngo tujyane mu rugo, kugira ngo mekingeshwa ko njye nawe tugiye ahantu hamwe. Beti arabyumva ati wacyo nta kibazo, ariko uricaramo hagati. Umusore avuga ati reka reka reka, njye ndi muremure cyane, wowe uricaramo hagati, njyewe nicara inyuma.
Betavuga ati ubwo bishatse kuvuga ko ugiye kwicara inyuma yanjye. Ati cyane rwose. Betavuga ati reka reka reka. Niba utaricaramo hagati nkicara inyuma, njewe nawe ntabwo turi bujyane sinshobora kugufasha. Ati cyaramo hagati cyaramo hagati. Batari biramucaga kubona umuntu urimo kwiganiriza. Kandi ntabwo azi ko uyu mukobwa arimo kuganira n'umuzimu wa Isiraheli. Akuramo n'ingofero biramucanga mu kwitegereza uyu mukobwa. Ati madam, ni bice bijya mbere umeze neza wa mukobwa we. Betavuga ati meze neza ibintu n'ubutamu rwose. Ati ngaho icara kuri moto tugende niba umeze neza rero icara kuri moto. Betavuga ati ariko icara kuri moto wicaremo hagati. Matari ntagira ikintu na kimwe abona umukobwa akagira ngo arimo kwivugisha. Ati icara. Uyu musore sirefa ati okay nawe ngaho jya kuri moto. Betajya kwicara. Umutari abona uyu mukobwa ari kuvuga ati ngaho igira imbere gato yirimo kumbyiga cyangwa se egera inyuma gato. Ategera imbere neza cyane wa musore we. Nyagasani. Ati kano kanya kari inyuma ntabwo nagerayo. Kumbe batari w'ibintu biri kuba byamuyobeye rwose. Isiravu ati oya noneho negeye imbere neza. Umukobwa arurira ati bino bintu byawe urimo kumbwira ni ibiki. Yicaye kuri moto asigamo umwanya. Umutari we abona umuntu atwaye yicaye inyuma cyane. Kumbe hagati harimo Isiraheli. Ati ni wibeshye ukegera inyuma gato urabona nicaye ku gasongero ndahita ngo inyuma. Nuko nkuko bavuye ahangaha bari gushyamirana. Umuzimu n'uyu mukobwa Beti Motari yayobewe ibintu biri kumubaho. Sasa ku rundi ruhande hari umukobwa wakubise umusore urushyi. Ati wa mucita we cyangwa se wa muci inyuma ye. Ntabwo nshaka kuzongera kukubona na gatoya. Ndetse nta nubwo nshobora kuzongera kujya mu rukundo nawe. Amutonganya cyane uyu mukobwa bamuciye inyuma. Ari gutongana mu marira menshi uyu musore yamuciye inyuma. Umusore atakamavuga ati ndakwinginze ndakwinginze ariko umukobwa akamwima gahenge. Batongana cyane. Ati sinshaka kuzongera kukubona mu buzima bwanjye. Nyagasani. Ati va hangaha va hangaha. Ariko hano hantu biragaragara ko ari imbere ya rwa rugo rwo kwa ba Isiraheli twabonye babati bari bajeho cyagihe. Ati va hangaha mva mu menyo ugenda. Umusore yavuye ahangaha aragenda. Umukobwa asigara kure. Ndetse Isiraheli na Beti bahageze babona uyu mukobwa arimo kwitotomba. Uyu mukobwa mu kwitotomba kenshi agenda agana kuri iki gipangu. Nyagasani. Ati wa gasore we sinzongera kukubona kandi ninkubona nzagutabariza nzagutabariza. Umukobwa ahita abona Beti. Ati urambaza siki urambaza iki urambaza. Isiraheli amukora amubwira ati tuza tuza. Ati wa gakobwa urashaka iki? Ni ukubera iki urimo kundeba uko nguko uri kureba iki? Beti na Isiraheli bahita bigendera bava aha ngaha. Umukobwa aragenda ajya kwinjira mu nzu. Nyagasani. Beti Isiraheli amubwira ati oya biriya bintu ntabwo wagakwiye kubihangayikira. Uriya mukobwa ameze neza. Beti avuga ati uriya mukobwa ameze neza. Umuntu aka kanya atandukanye n'umukunzi we wamuciye inyuma none ngo uravuga ngo uriya mukobwa ameze neza. Ati ubundi wa musore we nta n'ikintu aka kanya wagakwiye kuba urimo ku umbwira ndagira ngo umveho. Kumbe biragaragara ko uriya mukobwa bari baje kubaririza kugira ngo bamusabe ubufasha. Ni mushiki wa Isiraheli none kubara umujinya n'uburyo bwiyemo. Beti Beti ahite yivumbura. Bigaragara ko uyu musore byanga byakunda ashobora kuba nta mahirwe afite. Ushobora gusanga mu kanya ahise yipfira kubera ko Beti yanze kumufasha. Isiraheli aravuga ati ndakwinginze ndakwinginze ndagutakambiye aka kanya mfasha. Beti ati basi nsubiza. Beti avuga ati kurambaza iki wa musore we. Uyu musore avuga ati ngusabye imbabazi nzisabiye mushiki wanjye Pepe. Uriya mukobwa agira ikibazo cyo kuba agira umujinya ndetse na none uyu munsi aba ameze neza ariko ejo bikaba byanze. Beti avuga ati ariko reba uriya mukobwa mushiki wawe Pepe uburyo amvugishijemo ameze nkaho yashakaga ahubwo nko kunta mu cyobo wagira ngo ngewe hari ikibazo mfitanye nawe. Rero bino bintu ntabwo aka kanya niteguye kukuba nagenda ngo njye kuvugana n'umuntu untutse mwa buriya buryo. Umusore ati nukuri ndakwinginze ngirira imbabazi nsabye imbabazi kubwa mushiki wanjye. Ati ariko ndakwinginze ko nuramuka ugeze kuri mushiki wanjye Blessing we mutoya rwose aribuze kugufasha. Ni nta kibazo aribuze kugufasha kandi ndabizi neza ko ari hafi cyangwa se akaba yenda gutaha. Nukuri ndakwinginze. Uwo mukobwa waratuje ntabwo ameze nka Pepe nta bintu by'umujinya agira. Ndetse ndanabizi neza ko nimuramuka muhuye ahubwo ushobora kuzaba inshuti nawe ku buryo mwajya munagirana n'inama. Umusore ari gutaka mbati ndakwinginze Beti ndakwinginze. Ati ndakwinginze aka kanya ugiye kumfasha ndakwinginze. Beti avuga ati oh aka kanya urashaka ko dutegereza uwo mushiki wawe Blessing. Umusore avuga ati ndakwinginze tegereza. Byanga byakunda mushiki wanjye arahitaza. Beti ari imyoza ahita yigendera. Nyagasani. Ku rundi ruhande wa musore Hexi yasohotse bigaragara ko ari ku ishuri. Wa mukobwa bahoberanye yise Missi amubwira ati Hexi Hexi. Ati hayi bimeze bite se barasuhuzanya. Ati bimeze neza cyane. Nawe se umeze neza? Ati bimeze neza. Ati nari nje kugushimira ku bya wa munsi cya gihe yamuyambire. Ati kiragihe nyuma yuko dutandukanye mwarimu yahisemo amagara arambwira ngo amanu
amanota yanjye arayampaye neza cyane nta kindi kibazo. Bigaragara ko uyu musore Hexari ikintu yigeze gukora cyangwa se nyuma yabikoze. Umusore w'abatokebye ni byiza cyane. Umukobwa avuga ati none se kubera kirimo kwipretendinga cyangwa se wagira ngo uri kwijijisha. Uramwari muri buri ntiwagiye ukamuvugisha. Umusore Hex avuga ati cyane rwose naramuvugishije. Naramuvugishije ubundi ndamubwira ntubundi ubwo bugo ryarimo gukora nubuye. Uyu musore twamubonye mu gafilime kitwa Roho yatakaye. Ngo utubazo twose aradukemura akabazo kose yahura nako abaza uburyo bwo kugakemura. Ati naragende mutonganye cyane mubwira ntubundi ibyo bintu urimo gukora wa mwarimu ni ibiki. Umukobwa araseka ati no kuri ndagushimiye cyane. Ndagushimiye cyane ku rwego rw'inzira rugira. Bye bye basezeranaho. Ati bye bye basezeranaho. Gakobwa nyine wagira ngo karobye. Gakurikiza amaso ati bye bye. Akomeza ati mbega umusore mwiza we. Hex nawe agenda amukurikije amaso nawe ahindukira ati umukobwa ni mwiza ibintu nk'ibyo ngibyo. Sasa ku rundi ruhande wa mukobwa Betty ari ahangaha. Hex yaturutse iruhande ahita amubona ahangaha ahagaze ati Betty bimeze bite? Betty avuga ati hi Hex bimeze bite se? Hex avuga ati nase ni ukubera iki cyangwa uri gukora iki ahangaha muri uyu muhanda w'iwacu? Betty ati wese utuye muri izi nce? Ati cyane rwose ngiye ntuye hariya hirya gatoya cyane. Betty ati oke ni byiza. Ati nase ni ukubera iki uri ahangaha Betty? Utegereje iki? Betty ati rero mpagaze ahangaha ntegereje umukobwa Jojo. Hex avuga ati ariko ngiye natekereje ko Jojo namubonye ava ku ishuri kare cyane. Betty arabyumva ati cyane rwose namubonye ataha. Betty avuga ati oh mbese nuko bimeze? Byanga byakunda uyu mukobwa hari umuntu ategereje kandi ni muri za karitsiye zo kwa Abayisraheli bigaragara ko yaje kwemera guhitamo gutegereza wa mukobwa Blessing. Ati nako birahindutse nari ntegereje umukobwa Suki. Hex arabyumva ati ariko ngewe nabonye Jojo na Suki byanga byakunda bavana ku ishuri. Betty ati batahanye se bari bari kumwe? Hex avuga ati cyane rwose bari bari kumwe. Nyagasani ari guhimba impamvu ati wowe kumbe batashye. Hex avuga ati none se ubundi utegereje nde byanyabyo utegereje nde? Umukobwa ati ntegereje inshuti yanjye hari inshuti ntegereje ntabwo iyo nshuti uyizi. Hex arabyumva bano bantu bifitanyemo akantu runaka. Wagira ngo ni no kumubaza kugira ngo yumve niba ategereje umusore. Ati oke nta kibazo. Ati rero ngiye gutegereza ahangaha kugeza igihe iyo nshuti yanjye iziye ubwo ndabanyitegereje. Tuze kubonana tuze kubonana. Umusore ati nanjye nari ngiye hari imbere kugira ngo njye kugira akantu ngura. Rero reka mbe ngiye aka kanya. Tuzabonane ku ishuri. Tuzabonane ati bye bye. Bye bamusore agenda gato yongera guhindukira ati bye. Umukobwa nawe ati bye. Umusore agahindukira akongera ahindukira ati bye. Bye bye ariko wa musore we bye. Umusore ageze ahangaha yitegereza inyuma fatisa uyu mukobwa ati uyu mukobwa byanga byakunde ndabizi ategereje umusore ye ategereje umusore niwe ategereje. Ati kandi umusore ategereje niwe uri gutuma yitwara muri ubu buryo. Arangira arahindukira ati ndakikiriza aka kanya ngiye gusubira inyuma none ngende muvugisha bibuko bibaye. Umusore ahita agaruka inyuma aza asanga Betty amugezeho. Betty arongera aramubona. Umusore avuga ati hano hantu ubundi turi ni muri karitsiye z'iwacu ariko ntabwo ntekereza ko utekanye kukuba uri ahangaha uri wenyine muri iyi mihanda imeze gutya ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero muri iki gihe utegereje inshuti yawe nari ndi kugira ngo mbe ndi kumwe nawe ubundi nkurinde mbese mbe ndi kumwe nawe muri ubwo buryo mbese nkwereke inzira z'uburyo ibintu bigomba kugenda mbere ko inshuti yawe iza. Aje gutegereza kugira ngo arebe ko ari umuhungu uri buze aje gutereta Betty arebe niba koko ari kuburizwamo. Umukobwa Betty yaramwenyuye. Betty avuga ati reka reka nange imihanda y'iwacu buri bimeze nka gutya nta bintu by'ibibazo bya danje bihari. Umusore avuga ati ndabizi wihangane ariko uri umukobwa ngewe nkaba umusore rero nakurinde mu gihe dutegereje iyo nshuti yawe. Amwenyura ati ntabwo ntekereza ko nkeneye uburinzi bwawe. Ntabwo nkeneye uburinzi bwawe rwose. Ati rwose ushobora kwigendera. Umusore avuga ati oya ntabwo nshaka kugenda sinshaka kugenda. Njye nshaka kukurinda aka kanya nkaba ndi kumwe nawe ndimo kukurinda ikintu icyo ari cyo cyose kugeza igihe inshuti yawe iri buze cyangwa se undi muntu ushobora kuza akakubaza ibindi bintu. Umukobwa avuga ati oya ngemeze neza ntabwo nshaka uburinzi bwawe. Bakomeza kubisiganira umusore avuga ati ndakurinda ye. Umukobwa rero akaravuga ati ngiye nakubwiye ko meze neza ubundi ntabwo nkeneye ubufasha bwawe. Umusore avuga ati wacyo nta kibazo. Betty avuga ati wacyo nta kibazo niba udashaka kugendera reka ngewe nigendere. Reka nigendere. Umusore asigara avuga ati ndabyangije shasha. Umukobwa arigendera. Uyu musore nyine yari kugira ngo arebe byibura niba yaba ari kumwe n'uyu mukobwa arebe niba baramuteye akantu k'akadobo. Yahindukiye avuga ati oya bimeze neza. Nuko bavuye ahangaha umusore asigara avuga ati ndabyangirije birapfuye. Byarabaye ndetse muri rwa rugo hari umukobwa wasohotsemo arimo gutongana.
Ati wa mukobwa we Pepe utegura aho ngaho cyangwa se ibyo bintu bitunganye kubera ko umwanda wawe ndawurambiwe. Nyagasani, bigaragara ko ari wa mukobwa witwa Blessing n'ubundi twari dutegereje. Yasohotse aha ngaha harimo kwimyoza ndetse mu gihe ari aha ngaha bigaragara ko ari kureba telefone ategereje. Hari uwavuze ati haye bimeze bite? Ati haye, kumbe ni wa mukobwa Betty. Azanye n'umuzima wa Israheli ati umugoroba mwiza nyuma saa sita nziza. Ati amazina yanjye nitwa Betty. Mu rwikekwe rwinshi ati harya amazina ye ni ayahe? Abaza Israheli. Betty biramucanga ati yitwa Blessing. Umukobwa arabibona ati nase amazina yawe witwa Blessing? Umukobwa avuga ati cyane rwose nitwa Blessing. Ati nase twaba twarahuye? Betty avuga ati oya ntabwo twahuye. Ati musaza wawe uri ahangaha iruhande rwanjye? Ntabwo arimo kubimubona. Habutse none musaza wanjye wowe? Ntabwo arimo kubimubona. Ati musaza wawe uri ahangaha iruhande rwanjye? Anyohereje ahangaha. Umukobwa ati ngo musaza wanjye uri hehe se? Betty avuga ati uri ahangaha iruhande rwanjye. Umukobwa aramureba ati wasaza ahubwo? Ati ntabwo urimo kubasha kumubona. Ati impamvu ni uko musaza wawe, impamvu utari kubasha kumubona ahangaha, ari mu nzu iwanyu, ari mu nzu. Umusaza wawe rero yanyweye ibintu by'amakokayine by'ibiyobyabwenge afata byinshi cyane, none aka kanya ari mu nzu ku buryo yenda gupfa, mbese afite ubuzima gakeya, ari na hafi no gupfa. Ati nyine nkubwije ukuri ntabwo ari muzima ndetse nanone ntabwo ari gupfa. Betty uburyo bwo kubisobanura byamucanze. Blessing araseka avuga ati okay, unyihanganire. Uwo mukobwa ibintu urimo kuvuga ni uko musaza wanjye atari muri iyi nzu, ayo makuru ndayazi. Musaza wanjye yaratraverinze yagiye kure cyane, ndetse njye ubwanjye nigiriye mu cyumba cye kugira ngo njye kureba umuryango we wari ufunze neza cyane. Umusore Israheli avuga ati uye mubwire ko ndi mu cyumba, mubwire ko ndi mu cyumba. Betty amubwira ati ariko dukeneye kumubwira uyu mushiki wawe byibura ikintu gishobora gutuma atwizera, nicyo kintu dukeneye, ndetse nanone icyo kintu kikaba gishobora gutuma yizera ko aka kanya turi kumwe ibindi bikaza gukurikiraho nyuma. Umukobwa Blessing abona Betty arimo kwivugisha. Israheli avuga ati okay nta kibazo noneho. Ati ngiye kukubwira ibintu umubwira, ibyo bintu bikaba bizwi n'umuryango wacu gusa. Betty avuga ati ibyo bintu ni ibihe se? Israheli ati uyu mukobwa Blessing mubwire ko atari mushiki wanjye bya nyabyo, ahubwo ari umukobwa tuvukana ku mugore umwe, tukaba dufite mama wacu umwe ariko ba papa bacu bakaba batandukanye, ari byo amubwira. Betty ahita avuga ati musaza wa Israheli arambwiye ngo ntabwo muvukana mu nda cyangwa se ntimuhuje amaraso, ngo muvuka kuri mama umwe, uri step sister we, muvuka kuri mama wanyu umwe, noneho mukaba mufite ba papa babiri banyu. Uyu mukobwa Blessing yarabyumvishe ati ibyo bintu uyu musore arabikubwiye? Ati ubundi nta muntu uzi ibyo bintu uretse umuryango. Betty avuga ati cyane rwose musaza wawe arahangaha. Ati rero musaza wawe ari mu nzu umwe imbere yenda gupfa, dukeneye kugenda kugira ngo tujye kumutabara kubera ko ari hafi gupfa. Blessing yarabyumvise ati arimo mu nzu okay nta kibazo reka nkwizere. Umukobwa amaze kubyumva bagenda biruka mu nzu cyane ati ngwino tugende. Binjiye mu nzu ndetse mu kwinjira ahangaha mu cyumba kuko batunguwe no gusanga wa musore Israheli arimo yazanye n'ibintu by'ibifura mu mazuru nyuma yo kunywa bya biyobyabwenge. Mushiki amubwira ati Israheli amufata ati mana yanjye we, wa musore we. Betty nawe arahangaha ati ngwino umfashe wa mukobwa we, ngwino umfashe. Betty avuga ati sindagufasha guterura, naho mana yanjye. Ati ngwino umfashe wa mukobwa we. Bafatanya guterura uyu musore Israheli. Ibiyobyabwenge byari byamwishe ndetse na mushiki we arimo kurira cyane. Betty nawe abireba bigaragara ko bwa nyuma na nyuma wa mugani ubungubu mu mukobwa atanze ubufasha uyu musore Israheli bikaba bigize umumaro. Byarabaye wa musore Israheli yaje gukanguka aryamye ahangaha. Mu gufungura amaso yaje kubona abangaba barahamushiki wamubwira ati wa musore we nakubwiye inshuro nyinshi guhagarika kunywa ibintu by'ibiyobyabwenge, nakubwiye ko bino bintu atari byiza ku buzima bwawe, none reba ibyo wikoreye cyangwa se aho wari wigejeje wa musore we. Umusore arakangutse bigaragara ko abaye muzima, noneho umuzima we utakiri gutembera hano ku isi. Ati reba ibyo wikoreye wa musore, ubundi akanya gato yo wagakwiye kuba wapfuye. Iyo abatari uyu mukobwa wagufashije ubu wamaze gupfa, umukobwa yagutabaye, umuzimu wawe urimo gutembera hano hose ku isi hose. Ugira amahirwe uyu mukobwa arakubona kuko umuzimu wawe urimo gutembera ushaka umuntu wo kugira ngo abashe kugufasha. Umusore biramutungura ati yewe ngo nabiriya n'ibice byose ntabwo wapfa kubimwumvisha ngo umuzimu wari gutembera ngo hari uwamufashije ibintu nk'ibyo ngibyo. Blessing abwira Betty ati ni ukuri ndagushimiye cyane ku rwego rurenze urugero, ntabwo nzi ibyakabaye kuri uyu musore igihe utari kuba wamuhaye ubufasha. Ata kandi kanya ndishimye cyane ku kuba wabashije kumufasha. Israheli avuga ati buretse gatoya uwo mukobwa ninde? Betty ahita avuga ati oke narimbize ubundi.
ati nari mbizi ko utari buze kunyibuka ibyo byo nari mbizi yabibwiye wa muzimu we atari ku kintu ugomba kumenya nuko natabaye ubuzima bwawe ndetse aka kanyerekana igendere blessing amubwira ati ko se wabaye utegereje gato yabyibura tukaba turi kumwe ahangaha betavate oya nta mpamvu yo kuba ndahangaha uyu musore ameze neza cyane ibintu byose byakemutse nawe umeze neza bityo reka mbe nigendeye Israeli avateze uwo mukobwa ni inshuti yawe cyangwa iki ntabwo yabasha kumwibuka kuko uyu mukobwa uwo yabonaga ni umuzimu we mu gihe uyu musore Israeli yari yibereye muri iki cyumba ati oya ntabwo ari inshuti yanjye yagutabaye wa gasore we yagutabaye ati rekira ngo kunye ibintu by'ibiyobyabwenge wa gasore we bihagarika ibyo bintu umukobwa bigaragara ko yarababaye cyane kuba musaza we yiyahuza ibiyobyabwenge ku buryo yaragiye gupfa habura gatoya yadahura na Beti sasa uyu musore Israeli ararahangaha hari mugenzi we waje basuhuzanya avuga ati bro bimeze bitemeze gute nyuma saa sita nziza Israeli ati ibintu wambwiraga kuri telefoni ntabwo nabashaga kubyumva pe bityo rero aka kanya binsobanuriye neza cyane ubundi bimeze bite umusore ati mushiki wawe yaraje aje gutwara amafaranga Israeli ati we mushiki wanjye se umusore mukuru uko abisobanura ati ni umukobwa uri feya ukuntu ngo mbese ngo mwiza utunganye niko bivuzemo ati icyo gihe aza gufata amafaranga yampaye confirmation cyangwa se ikintu nagenderaho yambwiye ibintu njyewe nawe gusa tuziranyeho yambwiye ko ngo ari amafaranga muri ryabanga twumvikanyeho yambwiye ko ari y'amafaranga wigeze kunguriza ubwo nari ngiye kubakira mama wanjye uri mu cyaro amafaranga nkayaguramo sima Israeli biramucanga ati ariko iryo banga ni njye nawe turiziranyeho gusa ni gute hari undi muntu ubizi ibyo bintu nta wundi muntu wari ubizi umusore avuga ati nange icyo gihe naratunguwe cyane ariko amaze kubimbwira rwose ibyo byatumye muhereza amafaranga kuko numvise ko byanga byakunda ari we wamutumye kumva wa mukobwa Betty kubera ko yarabizi ko uyu musore nagaruka mu mubiri aza atazamwibuka ya bya bindi uyu musore yamubwiye ngo azagende ashaka umusore amumugezeho amubwire ko yamutije amafaranga agiye kubakira mama we mu cyaro kugira ngo agure sima Betty ntabwo yakoreye ubuntu amafaranga yagiye kuyatwara ati icyo gihe amafaranga nahise nyamuha Israeli avuga ati ariko njye nta muntu nigeze mbwira ko nahaye amafaranga umuntu iryo ryari ibanga ryanjye nawe hagati yacu ibyo bintu rero na sister wanjye ntabwo nigeze mbimubwira cyangwa se ba sister banjye ibyo bintu ntabwo ndimo kubasha kubyumva umusore ati ariko niba nibuka neza uwo mukobwa yari yambaye inifomu yo ku ishuri cyangwa se impuzankano yo ku ishuri ati harya ngo yari yambaye inifomu ngo kandi akaba ari umukobwa uri feya uri aho nyine utunganye biraho ati yambaye inifomu Israeli abitekerezaho ndetse uyu musore atangira kwibuka uburyo byagenze Betty yaje kwaka amafaranga bamubwira atakira amafaranga yawe uyu musore yageze amubwi ati ubundi ubwire musaza wawe ko mushimira cyane kuko aba yarangurije aya mafaranga ni ukuri umubwire ngo ndamushimira cyane amafaranga aba yashyira ahangaha mu ishashi ati kandi umubwire nugera mu rugo mpamagare kuri telefone tuze kuvugana kumbe ntabwo ari mushikiwe cyangwa se ngo babe bavukana Betty mukurebamo ati nase buretse gatoya none gatiki uramaze Betty ntakwiburira yari yatwaye yakanatike amasara bati shasha rwose mwese muri bamwe ati hoya twebwe dutuye kuri wacu ni kure bityo ugomba no kumpa gatike kugira ngo miliyoni itaza gucikamo uyu musore arebye mu mufuka amuhereza na gatike amubwira ati urakoze cyane ati kandi umubwire umusore Israeli amubwira ati rwose ndamushimira kandi aze kumpamagara Betty nuko yavuye ahangaha amafaranga yegukanye Israeli mu kumara kubyumva araseka cyane avuga ati shawe urakinkoze ati nta kibazo bro ngaho igendere nta kibazo umusore araseka cyane reba hano hasi ukande kuri buto ya like niba ugakunze ukande no kuri subscribe nimero ni 0788258888 ukanyandikira kuri WhatsApp tukajya twivuganira Imana ibahe umugisha reka nizere ko ibikorwa byanyu biri kugenda neza reba kandi ngo ukire hano ibumoso ni keza cyane ntituzacikanwe n'umukandi gakurikiyeho